Madamu, wakinguye? Ariko se nzajya ndataha saa 4 z'ijoro, nurangiza wa musenzi wange kunyingurira? Si uko wabyibagiwe bana, kingura abana. Yewe, nkubita amavi hasi kugira ngo unyingure mu nzu niyubakiye, noneho n'ikigeretseho. Warandogoye wa musenzi we, cyangwa nakurongoye hasi? Uba ufite irungu. Ni abana nakubyariye, abana batatu nakubyariye, ba Ruzongo na ba Rukende na ziko wabyibagiwe. Kingura ariko. Mugore mwiza, ngo napfukamye, nashyize amavi hasi, basi ngomba bari munyingurire. Ariko se ngaho kintu hasi, nkubita umutwe hasi, ngenda umusilamu ko ndi umurokore, utangiye kunzanamo bya bintu by'iwanyu by'amadini. We si ibyaha Ramazani kandi ubinzanyemo gute? Njye narakubwiye ati naguhaye uburenganzira, urakomeza ujya gusara muri iyo misigiti yawe, none mbonye uti njye nkubita umutwe hasi kugira ngo unyingurire mu rugo rwanjye niyubakiye. Ngaho basi mujye murashobora namwe mwubake inzu muturongore. None se ko mbona mujye kudutegeka no muzo twabarongoreyemo? Ye, kambikore da, ndebe ko narara. Allahu akbar, wallahi wazokula kati, wallahi, wallahi, wallahi. Urumva zana nayitoye, aho nyingurira. Ariko rero baravuga ngo igihugu kitakubita imbwa cyorora imisega. Ubwo rero wazanye icyo gitekerezo, azongereho ngo igihugu kidakubita abagore cyorora inshinzi. Wa musenzi, cyo rugo ngo kunyingurira mu rugo rwanjye niyubakiye. Si yuko babyibagiwe abagore, uzi ko bamaze kwiha ijambo mu rugo we? Niba barabahaye uburenganzira ngo mube free, namwe mwaragiye mubikurizamo. Njye amavi yanjye ari hasi mu rugo rwanjye, banze kunyingura ngo njye natakare nk'inkoko y'umweru. Wa musenzi wenyewe, njye natakare, ndakodesheje cyangwa ndacumbikiye, urancumbikiye cyangwa igihugu ucumbikiye sha. Ariko buretse ndaza kubyiga, nkajya gushaka iyo ncumbi. Amavi amaze kuba nk'ay'ihene, wanze gukingura mu rugo. Ibi bintu leta izabyigeho kabisa, izabyigeho, kuko abagabo nabo basigaye barahohoterwa.